umva iyi nkuru, umve n'isomo ririmo. Umukecuru yinjiye muri bisi, amaze kwicara bisi itangira kugenda. Igeze ku cyapa cya kabiri hinjiramo undi mukobwa ukiri muto. Umukobwa yinjira abyigana n'ibikapu yicaye, ibikapu bikubita ku mukecuru. Ubwo umukecuru nta kintu yavuze, umukobwa amurebye abona aracecetse. Arangije aramubaza ati, kuki nta kintu uvuze nyuma yo kugukubita ibikapu? Umukecuru yisekera, arangije aramusubiza ati, sinkeneye kugutonganya, sinkeneye kuvuga ku bidafite akamaro, kubera ko nta rugendo runini dufitanye kugendana, kuko ngiye gusigara ku cyapa gikurikiraho. Ubwo urumva twaba dupfa iki, ugiye gukomeza njye nkasigara? Bidatinze bisi yageze ku cyapa irahagarara, umukecuru avamo arigendera. Isomo twakura muri iyi nkuru, burya nta gihe dufite cyo gutakaza akanyamuneza kacu. Niba hari uwakubabarije umutima, wihangayika, ubuzima ni bugufi. Niba hari uwakugambaniye cyangwa akakubeshya, wipanika, byibagirwe, ubuzima ni bugufi. Niba hari ugutonganya, kurenganya, icecekere, ubuzima ni bugufi. Buri kibazo cyose waba ugiranye n'umuntu, wipanika, wimugirire inzika, kuko akanya kariko kose bisi ishobora guhagarara akavamo cyangwa ukavamo. Ahubwo uwo muntu mugiranye ikibazo mubabarire, kuko ubuzima ni bugufi. Buri munsi dukora post, tunejejwe no kubaha inkuru zibigisha. Kora follow kugira ngo ube update kuri account.